Bihe byiza kuri mwese mwese mu kuri cya BTN TV muri aya masaha uyu ni umwete wageze amakuru akaba amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yunamiye Senateri Ntidendereza William uheruka gupfa azize uburwayi naho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi Sibo Rurema Jean Pierre wakoraga mu kabari gaherereye mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari hakekwa gukubita urushyi umuturage akikubita hasi agahita yitaba Imana. Hanze y'u Rwanda turaza kwegura ko mu gihugu cya Nigeria ababarirwa muri 24 aribo bimaze kumenyekana ko bapfuye abandi bake babirirwa irengero mu mpanuka yabereye mu bwato. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira n'amakuru twabateguriye nkuko nayo mbikomoje mu ngingo z'ingenzi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yunamiye Senateri Ntidendereza William uheruka gupfa azize uburwayi kwa 34 nibwo Ntidendereza wari umwe mu bagize inteko ishingamategeko y'u Rwanda umutwe wa Sena yitabye Imana mbere yo gushyingurwa kuri uyu wa mbere tariki ya 11 Nzeri umwaka wa 2023. Perezida Paul Kagame mu butumwa bwe bwasomwe na Minisitiri muri Presidence Uwizeye Judithe yavuze ko yashenguwe n'inkuru y'urupfu rwa Senateri Ntidendereza umukuru w'igihugu kandi na madamu we bihanganishije umuryango w'uriya musenateri by'umwihariko abana n'umugore we bakaba banihanganishije kandi abanyarwanda bifatanyije n'uriya muryango mu kababaro. Bati Senateri Ntidendereza yakoreye igihugu cyacu mu nzego zitandukanye kandi yakoranye inshingano ze ubwitange. Senateri Ntidendereza wapfuye afite imyaka 72 y'amavuko yari amaze igihe yinjiye muri Sena y'u Rwanda bijyanye n'umwihariko yari afite mu burere n'umuco nyarwanda. Ntidendereza yagize uruhare rukomeye mu gutoza ibyiciro bitandukanye by'intore haba mu Rwanda no mu Banyarwanda ababa mu mahanga. Mu nteko yabaye umuyobozi w'ihuriro rihuriwemo n'abasenateri n'abadepite bafite inshingano zo kurwanya jenoside n'ibikorwa biyiganishaho birimo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Imana imuhira uko ridashira. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi umuturage witwa Sibo Rurema Jean Pierre uyu mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo aho hakurikiranwa gukubita umuturage urushyi agahita yitaba Imana. Byinshi kuri iyi nkuru reka tubibaze Ndahiro Valence Papi. Amakuru y'urupfu rwa Hakizimana Innocent w'imyaka 43 y'amavuko wari uri mu kazi ko gushakisha imibereho mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 11 z'ukwa 9 2023 aho yaguye ku bitaro byigenga birere muri aka kagari ka Gateko mu murenge wa Jari ngo ni nyuma yo gukubitwa urushyi na Sibo Rurema Jean Pierre wakoraga kuri biyari yo mu kabari kuwitwa kabari sagaherereye mu mudugudu wa Rwankuba nakaba ari mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari. Bamwe mu baturage babonye urupfu rwa nyakwigendera baganiriye na BTN TV umva uko babidutangarije. Abantu basigaye bafite ubugome bukabije. Ndi kubona ko muri iyi minsi abantu basigaye barikora abana bigambiriye bakabwira abavuga ati ngiye kugukubita ngwice. Ni ibintu baba bagambiriye ntabwo bikwiriye. Ubu ni ubwicanyi, ubwicanyi nk'ubundi kuko yakubiswe nka saa tatu z'ijoro ngo nibwo yakubiswe amakuru amenyekanye muri uru rukerera. Ntabwo bihagije gufungwa keretse habaye hari ikindi gihano cyihariye kitari ugufungwa burundu kuko abana baba basore dufite bose bafite ubugome buteye ubwoba gufungwa burundu rero babigize igihano gisanzwe leta rero ntidufashe ishaka hari ikindi gihano kirenze ikindi ariko n'umuyobozi busanzwe wamukubise ni we winjije kuko n'umuyobozi busanzwe ntabwo imbaraga bafite zo kurwanya iyo njyewe ni uko niyo ntabwo njye najya gushyamirana nawe ngo turwane uko akabari burange ndakazi kuko nanjye inzoga ziberamo byinshi ariko mvugana n'ikintu ijambo kuko n'uriya musaza wapfuye hari igihe mwaganiraga mwicaye mu kabari wenda ukumva azanye ikintu cy'utugambo ariko ntabwo utugambo yazanaga ni bya bindi byo mu kabari ariko uriya we kubera ko atamuzi ashobora gusa ariyo mpamvu yamufashe akajya kumukunda uriya umuvandimwe wapfuye kwabaye aho tubana kubana ahantu bita muri Nyakabunga mu gice ka Nyakabunga tubana neza nta kibazo
ubwo twimutse twimukira muri uwo mudugudu tubanamo ndetse bisanzwe twikoreye ikiraka gisanzwe ubwo aha rejo ntagiye kure kuko navuga ibyo naba naramumvisheho ubwo ejo bigeze nko mu gitondo atumye no kugurira akagaraje ndagenda turagasangira abasigayeyo bigeze mu saa cyenda abaraje arambwira ati yewe atizi ko ngiye kujya iwacu mu ngororero ubwo yamaze kugenda nanjye nigira mu burindira ry'amapfe ubwo mu gitondo nibwo mvuyeze nti yewe reka ngiye mu kazi ubwo ngeze ku muhanda barambwira bati wa mushiti wawe ari mu bitaro ese ko yari yatashe mu bitaro yageze mate ati bamukubise ubwo ndaje ndahageze ndeba ukuntu ameze ukuntu ari gutakagura ndavandi yakanje kuzana imyenda na yambare kuko iyo yari yambaye yari hao n'amaraso ugeze mu nzira uwo mukubise arampamagara ati birabangiye bambabaje kuko erega niba umuntu akennye sibyo akaba afite abana barya ruko yasohotse agapfa mambo urumva ibyo bintu bitakubabaza twese akaba barokabura umwe mu baganga wari uri gukurikirana nyakwigendera waganiriye natwe yashimangiye uko yamwakiriye ameze namwakiriye mu masaha ya nijoro nko mu masaha 5:40 gutyo namwakiriye aza ubona ko yasinze uko gusinda ko yabonaga ko yasinze mu buryo buri grave nyine ngo yiri wari kunywa inzoga kuva ku wa gatandatu anywa inzoga akarya tugezeho tumufatira ibyo ibizami twagomba kumufatira turangije tumugufasha bwo kugira ngo tubashe kumukuramo izo nzoga kugira ngo tuze kumenya ikindi kibazo yaba afite ariko twabanje kunetraliza izo nzoga rero cyageze agahe mbona umuntu abayeviye cyangwa se yarakangutse akangutse yitsamuye rimwe ngo ni umuntu atangiye kuririmbura nibwo nahamagaye ambulance mvuga ngo umuntu akangutse yaririmbura yakangutse avuga ati mumirinde muzane irindi cupa noneho haduvugiye gutyo yitsamuye rimwe ahita apfuna ikimira kirimo amaraso ndangije mpita mvuga ngo umuntu wasanga yaviriyemo imbere cyangwa se wenda yanaguye mpitamuhamagara ambulance gusa ku makuru nahawe n'abamuzanye ngo bamukubise urushyi amukubise urushyi ahita agwa hasi aguye hasi basi yahita aryama aho ngaho kugeza ubwo yaje kutugeraho kwa muganga nuko ambulance rero yatugezeho umuntu ari kwagoniza cyangwa se gushiramo umwuka birangira bavuze ko ntabwo bamujyana biri kurangira amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gateko Hatungimana Jean Claude ku murongo wa telefone avuga ko ngo intandaro zaturutse ku makimbirane ngahanini yaratewe n'ubusinzi nyuma yaho Sibo Rurema Jean Pierre ngo yaragiye gushaka ibiceri byo kugarurira abakiriya yakinishaga kuri BR agahura na nyakwigendera yamaze kunywa ku gasembuye yafashwe n'isindwe yarangiza ngo akamubwira ko atajya amugurira inzoga ngo ahubwo azigurira abakobwa ibyaje kuzamura umujinya wa Sibo Rurema ngo yiyahura urushyi ararumukubita undi ngashinga ubwamene mu kwego kajyanwa kwa muganga ari intere ari naho yaje gusangwa muri iki gitondo yavuye kuri iyi si ya Rurema atubwiye ko uwo wa BR yajyaga gushaka ibiceri mu byo gusubiza ahura n'uwo nyakwigendera amubwira ko ngo atajya amugurira inzoga ahubwo ngo agurire abagore gusa amutangire mu muhanda ariko n'ubundi yari yasinze niyo makuru baduha icyo yakoze rero ngo amukubise urushyi ahita yitura hasi kubera ko yari yasinze bahita bamufata bamujyana kwa muganga kuri ya dispensari bita Amen Limited niho yari ari kuva mu masaha 5 z'ijoro abaturage icyo tubasaba n'ubundi ni ukwirinda urugomo cyane cyane tukanabasaba kwirinda ubusinzi bwa hato na hato ari nabwo bukuru urwo rugomo kuko nk'umuturage bavugaga ko kuva ku wa gatandatu yari arimo arasinda ari nawe yatangiriye uwamukubise urushyi
mu nzira muziza ko ngo atamuguriye ngo ahubwo yaguye abagore. Umurambo wa nyakwigendera wajyanwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Polisi Kacyiru mu gihe agitegerejwe umuryango we uri buturuke mu karere ka Ngororero kugira ngo bashyikirizwe umurambo wa nyakwigendera babasha kumushyingura. Nabo Siborurema Jean Pierre kuri ubu akaba yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB aho bugikomeje iperereza. BTN TV mu murenge wa Jariho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Dukomeje n'andi makuru twabateguye katugaruke hano mu Rwanda. Bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka batujwe mu murenge wa Mudenge wo mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bavuga ko bahangayikishwe no kujya kwivuza ntibahabwe serivisi z'ubuvuzi ngo bitewe n'uko batishyuye umusanzu ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé. Ni mu gihe kandi bw'ubuyobozi bw'uyu murenge abaturage batuyemo bwo butangaza ko bugiye kubashakira akazi kazabafasha kwiyishyurira. Byinshi kuri iyi nkuru na Jacques Tuyishime. Nabasigajwe inyuma n'amateka batujwe mu murenge wa Mudende w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe no kubona amafaranga yo kwishyura umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé. Turukureba twebwe ukuntu twakwishyura amafaranga ga mituelle y'ubuzima turimo tukabona biri kuducanga. Icya mituelle nk'uko banabikubyiye ahantu twabona ububasha bwo kwishyura mituweli. Ntabwo waba uri umuntu w'umugabo ufite abana, uri umuntu wasigajwe inyuma n'amateka ufite abana barindwi ngo uzabona ibihumbi hafi 30 ngo uzabyishyura, kandi abana uri kubakubitira kuryama. Hano muri Mudende ho mu kagari ka Mikinyiro nta bufasha dufite bwo kugurite bwo kwifasha ngo tubone iyo mituweli. Nimba tutagira naho twabarizwa bakadushyira mu cyiciro nk'iby'abandi kandi natwe mikoro yacu ari makeya, ubwo tuzabigenza gute? Bakomeza bavuga ko ngo bagorwa no kubona serivisi z'ubuvuzi ngo nta mituelle de santé bafite. Iyo umuntu arwaye agera kuri mituelle de santé yahagera akagira ute ntibamuvure bitewe nta mituelle afite. Twagera kwa muganga ngo nimusubireyo bari nta mituelle, ubwo tukavuga tuti Imana niyo izamukiza. Karinda yanapfa kuko bakavuga ati mbese kutamujyanye kwa muganga kandi bikirirwaga na leta. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo babaye nk'inyoni ngo kubujyo no kubona amafunguro isaba kubanza gusabiriza. Wewe dutunzwe no gusabiriza. Nubwo uri kutureba gutya abantu bagore mu kanya bagiye kwiruga mu baturage bari kugenda bafunguza utwo bararira. Buriya nibatakabona nibatatubona turaburara. Buriya ejo niho Imana izongera kutwibuka yongeye kugira ute twongeye kugenda dutunzwe ubundi no gusaba nta nubwo twaguhisha. Iyo twabuze aho dushaba turabugara nubwo buzima turimo abana bakaba bari kurira da. Nibyo turya tuyibona, ariko ubushake bw'Imana ukagenda ukajya ku muturage ese ntiwamfungurira akagukoreramo tubiri akaba ari kujya kurare. Bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ngo kose bafasha kubona mituelle de santé. Icyo dusaba tugomba kubona ubufasha bwo kugira ute kudufasha muri mituelle kuko ntaho twajya turayibona. Muduserukire nk'abayobozi mutubarize n'umusaza papa ayo mafaranga bari kuduca tuzayakura hehe rwose. Ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Murindangabirike, umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mudende yatubwiye ko ngo hari gahunda yo kubakira bityo ko bazahabwa akazi kazabafasha kwishyura mituelle de santé. Duteganya ko umuntu azajya akora ariko akanabona agakatwa n'amafaranga akaba yakwitangira na mituweli. Niba wahembwe ntabwo wabura ubushobozi bwo kwitangira mituweli. Nanone haba hariho n'ab'intege nkeya badashobora kubona ko iyo mirimo kuko hakundi dushaka abafatanyabikorwa bakaba badufasha, ariko nanone abafatanyabikorwa baza nyuma ari uko abantu babanje kumva ko nabo bakwiye kugira uruhare, bakwiye guhindura imyumvire bakumva nako nabo bakwiye kugira uruhare mu kwifasha. Kwishyura umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza bikorwa hashingiwe ku cyiciro cy'ubudehe umuturage abarizwamo. Amafaranga kandi yishyurwa hifashishijwe uburyo butandukanye harimo n'ubw'ikoranabuhanga. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Yves uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekeye komeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye, bibutseho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba. Nimuze gucikwa, mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.